Namo unde bie wenda ngongo ziki ngondo mukarango ziki ukandeba kuseribi bie kugamba ha tumbo kodi ta tumbo muta hano waha boni ninde basoma abakse na kiswahili bose ku kiswahili na ku kiswahili ehe wo wo kusoma ninde mu here microphone ya dosomere ya sho chura da tumbo mu ambere kugeza iki uretse gake je aha uroma kugeza wacu ni uretse gake ya Mandela Zunga. Ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja. Ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja. Ifite amahembe 17. Ku mahembe yayo hari ibisingo 10. No ku mitwe yayo hari amazina yo gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe. Amajanja yayo yasaga na yaruko. Akanwa kayo kasaga n'akintare. Cyakiyoka kiha imbaraga zacyo. Cyakiyoka niyo Satani kiyihereza imbaraga zacyo. N'intebe yacyo. N'intebe y'icyo kiyoka niyo Satani yicazaho iyo nyamaswa. Y'ubwami. N'ubutware bukomeye. Irayikomeza. Nuko mbona umwe mitwe yayo usa n'ukurometse uruguma rwica. Ariko icyagihe cyo bafunze umupapa agakwira mu kurizo. Noneho ubutware bwawe imbaraga zawe ziba zirafungutse. Ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi hose bakurikira inyamaswa bayitangarira. Baramya cya kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacu. Baramya n'iyo nyamaswa bati ntiruhanye n'iyo nyamaswa. Kandi ntirubasha kuyirwanya. Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye. N'ibyo gutuka Imana. Ihabwa no kurama ngo imare amezi 42. Ibumburira akanwa kayo gutuka Imana. No gutuka izina ryayo n'ihema ryayo. N'abamwishe. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose. N'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya. Umuntu wese izina rye ritanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Watanguye kurenga ku isi. Reka mpere hejuru. Abari mu isi bose bazayiramya. Umuntu wese izina rye ritanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watanguye kurenga ku isi. Ni ukuvuga yuko umwana w'intama watanguye hano ku isi. Umuntu wese witonda yanditse mu gitabo cy'ubugingo kiri mu ijuru azaramya yaki azarama ya nyamaswa. Ufite ugutwi niyumve. Nihagira ujana aho n'umunyago nawe ubwe azajanwaho umunyago. Kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiye kwicisha inkota. Aho niho kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwabo. Urakoze cyane. Iyi nyamaswa yahawe ubushobozi n'imbaraga zo gutegeka isi yose, amoko yose, imiryango yose, indimi zose, kugira ngo ibashe gukontrola isi yose, ari muri ya ntambara bita Garimagedoni, intambara iri hagati ya Kristo na Satani. Rero iyi nyamaswa
Daniel gituya mishurirwa ari kujya kwaza ishuriye umwami izinzozi yabonye iri gusibanga n'ibintu byose bya hehe byo mu isi azara amajanja kayo bari gusibanga n'ibintu byose bikozitiye muri mu isi byose kuri kuvunja rero iyi nyamaswa nyamaswa y'inkazi kandi iyi nyamaswa itegeze isi yose muri kintu cyose rero ubwo turakomeza n'imbere turamenya inyamaswa ninde kandi inyamaswa yo mu butaka yavuye mu mazi yavuye mu mazi kameze gute amazi ni abantu nimo inyamaswa akoziki yavuye kandi iyo nyamaswa nayo yitirirwa umuntu iyo ni simbo ye uyo ni umuntu none ni tugere imbere turakora iki turamenya uwo ari we rero bivuze yuko ndi igihe cyo kugezemo turi mu gihe kibi cy'inyamaswa igutegeka isi yose bisaba kwitwara neza ntitugire amakimbirane ntitugire gusubira rwamo none dusubirwanamo ubwacu tukarwana tukazana ibintu by'amoko n'ibiki byose bivuze yuko nta buryo bwo tuzabona kurwanya inyamaswa kuko Hermagedon ni intambara iri hagati ya Kristo na Satani bivuze yuko Satani ari gukora ariyegereza na Yesu ari gukora ariko ariyegereza none Satani ari kwiyegereza na Yesu ari kwiyegereza none niturwana hano hagati kubw'amoko kuzira abandi aba bantu ntabwo babaga hano aba bantu ntabwo nabimushyira aba bantu ntibakoze iki none kandi ngaho turi hahandi twebwe ubwacu aho turi kano kantu kandi ngaho turi hantu y'amanyamaswa yishanye none ko turi kwerekana yuko twebwe ubwacu twangana n'iwacu iyo twavuye ejo niba twanga tukagenda n'amaguru nk'uko wamubwira migambi muzavuga ngo ntabwo turi gutanga umuco tuzavuga ngo gutanga umuco kuko bivuze yuko hano niho kwihangana kwabera kuri muri amerika niho byose bizakora iki ni ukuvuga ko inyamaswa yo muri Roma ariko ikimenyetso kizatangazwa na cyo gihugu cyo dukoze iki na cyo gihugu cyo turimo bisaba kwitonda kugira ngo tubashe kumenya igihe cyo kigeze no kugenzura iki no